N'itsinda Vestine na Dorcas nyuma yaho rero bamaze gutangaza yuko bagiye gushyira hanze indirimbo Itabaza, bamaze no gushyira hanze by'umwihariko nyine icyo twakwita nyine nk'imenyesha nyine by'indirimbo, dore ko izaba ari indirimbo nziza izahimbura n'imitima ya benshi. Ni Vestine na Dorcas ni nyuma yaho bamaze gutandukana n'uwahoze ari manager wabo nyine ari we Murindahabi Irene. Kugeza magingo icyo wamenya nuko nyine iri tsinda Vestine na Dorcas bari kwimenya mu muziki, bari kwipapa ndetse bakanimama nyine nk'uko babitangarije abakunzi babo. Vestine nawe yongeye kugaragara ni nyuma yaho rero yarakumbuwe n'abantu benshi bagiye batandukanye, cyane cyane nyine abakunzi b'iri tsinda. Vestine yongeye kugaragara rero ubwo yari ari muri studio nyine ari kumwe na Kamikazi Dorcas bitegura nyine gushyira hanze iyi ndirimbo Itabaza. Uyu Vestine rero nawe amaze igihe kitari kinini cyane amaze kwibaruka nyine, ni nabwo nyine bagiye gushyira hanze iyi ndirimbo Itabaza, ndetse n'amakuru agenda tugeraho bivuga ko mu ndirimbo nyine Itabaza hazaba harimo inkuru y'urugendo rwa Vestine wanyuze mu bihe bikomeye cyane tutatinya kuvugaho, cyangwa se tutabura no kuvugaho nyine aho yibasiwe n'itangazamakuru, haba amaze gukora ubukwe cyangwa se n'ibindi bihe byagiye biza. Uyu Vestine uririmba mu itsinda Vestine na Dorcas yaribasiwe cyane, ahura n'ibyamugerageje ariko arakomeza arahatana kugeza byose abinesheje. Iyi ndirimbo rero itegeranyijwe amatsiko n'abakunzi nyine b'iri tsinda, dore ko n'aba Irene ndetse n'abandi bose nyine bari basanzwe bafasha iri tsinda Vestine na Dorcas bategereje ko umusaruro rero w'iyi ndirimbo Itabaza uko uzaba imeze, cyangwa se nyine n'ibizaba iri kuri level y'izindi bari basanzwe bakora, dore ko nyine nyuma yo batandukanye ubona rwose ko hajemo icyuho, kuko bigaragara ko nyine batandukanye nabi cyane, kuko kugeza magingo aya Irene Murindahabi nyuma y'aho atangaje iriya tangazo nyine avuga ko nyine batandukanye, ubona rwose ko nta kongera kuvugana guhari, dore ko no gutangaza iyi ndirimbo kwa Vestine na Dorcas Irene atigeze abashyigikira, cyangwa se avuga ati reka dupostinge nyine iyi coming soon y'indirimbo nyine Itabaza ya Vestine na Dorcas. Nta kintu yigeze abikoraho, ubona rwose ko yatera agati mu jisho mu ryinyo, aravuga ati ntabwo ibi bindeba, cyangwa se ntabwo nyine nkibafite mu nshingano. Iri tsinda Vestine na Dorcas rero batangiye nyine urugendo rwabo ari bonyine nta management, aho rero bagiye gukomereza ku muyoboro bari barasanganywe kuva kera witwa Vestine na Dorcas official, akaba rero ari umuyoboro iyi ndirimbo izabasha gucaho. Gusa rero bivugwa yuko ushobora kubanza gusohoka audio, ubundi ikabanza ikumvwa n'abakunzi babo nyine, ubundi bakayihereza amanota bakazabona gusohora video. Iri tsinda rirakunzwe hano mu Rwanda, tutibagiwe no mu bihugu bya Kenya. Nubwo bagiye muri Canada, iri tsinda ryagiye muri Canada bitegura kuzazenguruka mu gihugu cya Kenya cy'abaturanyi nyine, ariko kuva batandukana na Irene ntabwo ibyo birongera kuvugwa. Haribazwa rero niba bazava muri Canada bakajya gutaramira abakunzi babo bari muherereye hariya mu gihugu cya Kenya, cyangwa niba ibyo gutaramira hariya nyine mu gihugu cya Kenya bizaba byarangiye. Byose rero nibyo tuzakomeza kukugezaho gatanu ku kandi, ariko rero icyo nagusaba ni ukwakanda subscribe kugira ngo nyine byose bijye kugeraho gatanu kuri gatanu. Jye mwabanye yitwa Wakanda, ndabashimiye.